kuko z'umubiri ubundi nta myaka bigira uribuka ko umwana muto yayibikora yego n'umwana muto yabikora kera tuziko aba mama bajyaga bina abana biriya n'uburyo n'uburyo bwo koza umubiri abana rwose bakiri batoye ya ubwo n'uburyo bumwe yego umwana muto ntashaka gukora nk'umuntu mukuru birumvikana kandi imyanda ntaka ibingana umuntu mukuru abagomba gukora ibintu byinshi binyuze mu mazi mu mirire sport ibintu byose byinshi bituma umubiri ubiri byuya cyangwa se urekura imyanda nyine programme byaterwa n'icyo umuntu ashaka kugeraho aho tuvuge nk'aya mata ya almond ntago nzi neza uko yitwa almond mu kinyarwanda ariko aya ngaya abarimo intungamubiri zituma wongera ama vitamine ukongera amavuta mu mubiri ukongera proteine proteine ni kimwe mu bintu dukoresha ku bantu badashaka kunanuka iyo bari kuri ndabasubije mwese abadukurikira ku rubuga yungure murabizi twungurana byinshi ibitekerezo ku buzima bwacu bushobora kugenda neza ariko natwe tubigizemo uruhare niyo mpamvu uyu munsi ndi muri Goshen Natural ni hano muri Silverback hano Kicukiro ahari Goshene nyine Natural aho ndi kumwe n'umuhanga mu bijyanye n'imirire akaba umuganga ni byinshi araza kubitubwira Jeannette Ruhaya Mukeshimana Jeannette turagusuhuje urubuga rero turwigiraho byinshi twigishanya byinshi uyu munsi ndagira ngo tuganire uburyo umuntu ashobora gusukura umubiri we tujya tubona isuku nyinshi cyane mu mujyi wa Kigali tukabona amasuku cyangwa se tugakora amasuku mu ngo zacu ariko rimwe na rimwe tukibagirwa ko n'umubiri wacu ukenewe gusukurwa ndagira ngo utunyuriremo muri makeya kwanza Jeannette ni muntu ki Goshene yashinzwe hagamijwe iki mbere yuko twinjira mu cyo nateguriye abakunzi bacu ku rubuga iyunguru uyu munsi murakoze cyane kunyakira kuri uru rubuga nitwa Jeannette Mukeshimana nk'abandi umunasi cyangwa umuganga umuforomokazi nkaba narize n'ibindi byerekeranye n'ubuzima harimo uburyo bwa naturelle bwo koza umubiri bw'umwimerere harimo uburyo bwo gukoresha ibimera kugira ngo tuhe umubiri ibintu ukeneye nk'uko Imana yabiremye Imana irema yaremye umuntu imuhani n'ibyo kurya byose bivuye mu butaka ubwo rero nabonyemo ibintu by'ingenzi nakwiga kandi nakwigisha abandi njya kwiyungura mu byerekeye gukoresha imirire n'ibimera kugira ngo umubiri ugire ubuzima bwiza. Aha, tuzakomeza rero kukwifashisha cyane kuri uru rubuga yungure cyane cyane ko dukurikirwa na benshi kandi bashima ibyo dukora dukurikije uburyo bagenda batubwira ko twagiye tubafasha ariko nanone duciye mu bantu nkawe uyu munsi ndagira ngo tuganire noneho ku bijyanye no gusukura umubiri iyo tuvuze gusukura umubiri tuba tuvuga ibyo cyangwa se bizwi mu ndimi z'amahanga detox ubundi iyo bavuga detox cyangwa gusukura umubiri muri rusange bashaka kuvuga iki gusukura okay detox ubundi ni gusukura umubiri ubundi muri rusange twese iyo ubyutse ujya muri douche ukoga ukoga inyuma ariko kenshi twibagirwa koga imbere naho haba hakeneye isuku detox rero ni uburyo umubiri wiyoza cyangwa se tuwufasha koga noneho imyanda iba yarinjiyemo imyaka myinshi igasohoka ku buryo n'isohotse usanga indwara zimwe na zimwe zari ziri mu mubiri zigenda zisohokana n'imyanda nubwo buryo rero dukoramo detox cyangwa se dufasha umubiri kwiyoza ukurikije ibintu by'umwimerere nk'amazi ibiryo sport ibintu byose mbese tugira inama abantu uburyo bakoze umubiri kandi bagakira indwara zari zarananiranye zikavanamo n'iyo myanda hari abantu bafite imyumvire itandukanye kuri detox uravuze uti dushobora gukoresha uburyo butandukanye burimo amazi ibiribwa bitandukanye by'umwimerere biri naturel cyangwa ari bise biri natural cyangwa se hakaba hakoreshwa ubundi buryo butandukanye uyu munsi umuntu udashobora cyangwa se tutarashoboye kugera muri Goshen ngengira amahirwe narahageze mwaramfashije cyane ariko noneho wa muntu ushobora kubyikorera mu rugo iwe niki wamugiraho inama yabigenza ate yafata iminsi ingahe byagenda gute cyane cyane ko abantu benshi burya bikundira ibiryo Jeannette
Ego burya koza umubiri hari abantu benshi bumva ko kwiyiriza ubusa iminsi ngaho ukanywa amazi yonyine ari bwo buryo bwo koza umubiri, ariko ushobora koza umubiri wariye wanyweye ariko urya ibintu bijyanye mbese no koza umubiri tuba twakugiriyemo inama. Ubwo rero kugira ngo umuntu abashe koza umubiri biterwa n'ikibazo afite, ntago umuntu ufite kanseri cyangwa se ufite diyabete n'ufite hypertension bakoze umubiri mu buryo bumwe. Tugira inama rero abantu koza umubiri dukurikije umubiri wabo ikibazo ufite. Muri rusange wowe ushobora kwiyogereza umubiri ugafata nk'iminsi itatu ukanywa ji yonyine tukakubwira. Aha ndagira ngo udufashe cyane cyane kubo dukunda kungurana ibitekerezo by'uburyo twabaho kuri iyi si kandi tukayibaho neza. Nk'umuntu wagiye kwa muganga agasanga mu maraso ye nta ndwara izo zose umaze kutubwira zimo za hypertension cyangwa se hypotension, atarwaye diyabete, nta kibazo na kimwe afite mu mubiri. Ndagira ngo tubwire kuva mu gitondo umuntu abyutse tuvuge kuri ubu ngubu twirirwa duhiga niko twavuga turwana urugamba rwo kurwanya ubukene, kwiteza imbere n'ibindi bitandukanye bidusaba kuzinduka, yewe byaba na ngombwa umuntu akaryama atinze. Ndagira ngo utubwire kuva mu gitondo umuntu abyutse tuvuge nk'urugero, ni urugero mfashe udafite aho ruvuye, mbyutse saa 11 za mu gitondo nabigenza nte kugera ku mugoroba kugira ngo nizere neza ku mubiri wanjye mukore isuku ihagije byafata iminsi ngahe? Okay, bifata iminsi itandukanye nkuko nabanje kubivuga, ariko ari ibintu bisanzwe uvuga uti ndashaka kwiyogereza umubiri hashize igihe nta ndwara afite ndumva nshaka kuruhura umubiri. Iminsi itatu yabihagije, hari abafata umunsi umwe ugafata nk'umunsi umwe rwose ukiyiriza ubusa ntugire icyo urya ukanywa amazi, nabyo burya ni uburyo bwo koza umubiri. Ntacyo byatwara jane? Oya, nta kintu byatwara. Kwiyiriza ubusa birashoboka, hari abantu biyiriza bakamara n'iminsi irindwi basenga, birashoboka. Noneho cya gihe udasenga ugushaka koza umubiri, ibyiza bitagorana burya kwiyiriza ubusa, hari abantu batabishobora. Ubashije gufata nka ji ugafata nka ji ya karote umunsi umwe ukareka kurya ukirirwa unywa ji yonyine, nabyo bituma umubiri wiyoza. Icy'ingenzi ubundi umuntu aba ashaka ni uko voie digestif cyangwa se mu igogora habaho kuruhuka. Buryo umubiri uruhutse ukaba utarimo ukora mu biryo cyane, bituma umubiri ugenda wishakamo ahantu hari udukosa, kuko ibibonye akanya umubiri ubonye akanya noneho ko kuvuga ati niki kitagenda neza hano, niki cyangiritse hariya, noneho umubiri ukagenda wiyubaka buhoro buhoro. Ubwo rero iyo ufashe uwo munsi ugaharopo ikiruhuko igogora, noneho iyo energy cyangwa se izo mbaraga umubiri wajya gukoresha ukora ibiryo zinjira mu mubiri kujya kwishakamo ibibazo, noneho ukagenda yubaka ibyari byarasenyutse. Umunsi umwe hari abafata ibiri biterwa mbese nawe uko wiyumva, n'igihe umaze utoza umubiri itatu, hari abafata itanu, byose biterwa n'uko wiyumva n'icyo ushaka kugeraho. Ariko umunsi umwe nawe wakora itatu yakora bitewe n'ikibazo umubiri ufite. Jeannette ati biterwa n'icyo ukeneye kugeraho ndetse n'uko wiyumva. Hari abantu batandukanye usanga bafite imyumvire nanone twavuga itandukanye, ugasanga umuntu arakora detox kugira ngo ananuke, ariko hari abahanga bajya bavuga ko iyo ukoze detox ari ukugira ngo unanuke. Hari igihe ya detox iyo uyihagaritse, niba ari umunsi umwe, niba ari ibiri, niba ari itatu, biterwa n'iyo ushaka nk'uko wabitubwiraga, ugasanga umuntu yisubiriye kuri bya biryo bye amafiriti, ugasanga asubiye kuri ya masosi yuzuye amavuta n'ibindi bitandukanye, ibiro bikagaruka. Yinzi ati detox nta kintu imaze. Niki wabwira abantu batekereza cyangwa se bakora detox muri ubu buryo? Ikintu cy'ingenzi iyo ukoze detox ugomba kwitaho ni uko iyo urangije noneho ugomba gufata umurongo w'ubuzima, uko ugomba kwitwara cyangwa se ibyo bavuga ko byitwa lifestyle, ukamenya ngo iki kintu iki n'iki gisanzwe kintera iki kibazo, uburyo wakireka cyangwa se ugahindura ugafata igifite intungamubiri. Ubwo rero iyo urangije detox ugomba gufata umurongo w'ubuzima uzagufasha noneho muri iyo minsi izakurikiraho, ntusubire inyuma ahubwo ukagenda
ujya mbere uta nibindi biro harugo ushaka gufata iminsi 3 ugata ibiro ariko ntugere ku biro washakaga noneho yisubiye kurya ubugomba kumenya ngo ndarya ibiki bizatuma nkomeza guta ibiro buhoro buhoro kandi sinse nk'umuntu w'umurwayi hari abantu bata ibiro ugasanga yarakongobotse ugasanga arasa nabi ugasanga rwose akozeze ishoni so ubushaka ikintu kizatuma ngo urate ibiro kandi ntago uzasa nabi no gufata rero umurongo w'ubuzima kamenya ngo ni yihe lifestyle gomba gufata izatuma utongera gusubira inyuma ntamwe mu mwakira abantu batandukanye ugize utingize namahirwe kuri ibyo uvuze ngo umuntu ashobora gukora detox cyangwa se akiyiriza ubusa ugasanga arasa nabi ni nk'iki mufasha umuntu hano n'ubusanzwe usanzwe ananutse cyangwa se afite ibiro bikeya kugira ngo akore iyo detox ko usanga abantu batinya akavuga ati subu ko ngiwe nanutse detox ndayikeneye nyamara arayikeneye ko nawe akeneye gusukura wa mubiri we ariko nakora iyo detox nago umuntu w'ibiro 20 azakora detox nk'iyo umuntu w'ibiro 80 cyangwa 100 bigenda bite mukoresha iki inyuma yawe ndahabona n'undi ama products atandukanye ya detox uratubwira niba ari umwimerere cyangwa se niba ibyo watubwiraga mukanya uduha nk'urugero rwa kahote za tangawizi nibindi niba hari aho bihurira ndagira ngo banze utubwire icyo mufasha umuntu kugira ngo naramuka afashe iyo detox atazakushuka cyangwa se abantu ngo bamubone ameze nk'umukecuru cyangwa nk'umusaza cyane ko mufasha abantu batandukanye baba abagore baba abagabo yego muri detox rero dukora kuko dukoresha ibiribwa cyangwa se dukoresha iby'imimerere n'amazi dufite n'imashini nazo zirimo imiti ariko imiti y'imyimerere ifasha umubiri gufunguka cyangwa se uruhu gufunguka ku buryo imyanda isohoka mu mubiri byuya iyo dukorera umuntu ufite ibiro bikeya ntago tumukorera nk'ufite ibiro byinshi umuntu wese agira programme ye dukoresha rero ibintu by'imirire ibiryo bituma umuntu agira imbaraga cyangwa se aniyongera ibiro dufite programme zo kongera ibiro dufite n'izo kunanuka nago rero twakoresha umuntu wo kunanuka ngo tumuhe unanutse ngo tumuhe ibiro ibintu byo kunanuka dukoresha ibiryo bituma agira imbaraga kandi agarura mbese abyibuha ya detox akaba arayikoza akamusuka uyu mubiri detox kandi akanabyibuha detox ishobora kubyibushya cyangwa se ikananura bigenda bitejanye yego ubundi detox ni ukoza umubiri iyo rero biterwa nanone na objective cyangwa se icyo wenda icyo ugamije kugeraho uyu uvuga uti ndoza umubiri ariko shaka no kunanuka ndoza umubiri ariko nshaka no gukira diabete ndoza umubiri ariko nshaka no kuvanaho wenda umutwe nsanzwe ngira umutwe udashishira dukora detox ubundi ufite na objective y'ikigomba kugeraho nagarukoze umubiri gusa nabyo ni byiza ariko akenshi umuntu afite ikindi kintu nacyo tukirebaho iyo rero tuvuga umuntu aje afite icyo kibazo cy'uvuga ngo asanzwe ananutse ariko ashaka no koza umubiri tumuha ibintu arya cyangwa se akoresha ariko bitazatuma nanuka iyo rero dufite ushaka kunanuka tumuhe detox ariko izatuma nanuka rero biterwa n'iki umuntu ashaka kugeraho byose turabifite aha ndi kubona nkuko nari ndi kubibwira abadukurikiye kuri urubuga yungure ama products atandukanye nyuma yawe ngira ngo wanahindukira ukatubwira bishobora gukora nka detox cyangwa se wa muntu utashoboye kugera hano cyangwa se kuba yagura ayo ma product uburyo yakoresha kugira ngo nyine agumane bya wa wundi ushaka kugumana ibiro bye none udashaka kubitakaza udashaka no kubyongera icyo yakora yego okay ubwo nyine programme byaterwa n'icyo umuntu ashaka kugeraho aho tuvuge nk'aya mata ya almond ntago nzi neza uko yitwa almond mu kinyarwanda ariko aya ngaya abarimo intungamubiri zituma wongera amavitamine ukongera amavuta mu mubiri ukongera proteine proteine ni kimwe mu bintu dukoresha ku bantu badashaka kunanuka iyo bari kuri programme iyo twakongeramo cyane mu bashaka kunanuka ni iyi ngiyi irimo porridge cyangwa se oats si hari amagambo menshi umuntu aba atazi ngira ngo ni nka za porridge tujya tubona za porridge cyangwa amasereyari atandukanye izi ngizi nk'abantu bashaka kubyibuha nizo dukoresha
cyane cyane izingizi zo zibaziri twarashyize mu ifuru twarazitetse twarazikaranze bitusuka mama amata ukahitunwa ariko izindi dukoresha ni zitaratekwa kuburyo ushobora kuyisya ugakora smoothie yayo ukongeramo utuntu dukeya nka avoka imineke ukaba ari yunywa mu minsi mike ukaba watangiye kubyibuha iyo rero dushaka gukora ibyo kunanuka dukoresha chia seed ni kimwe mu bintu dukoresha mu bashaka kunanuka ngira ngo tunabisanga hirya no hino ndagira ngo tunyuriremo muri make izo chia seeds zikora zite ese zafasha umuntu kunanuka biciye mu zihe nzira chia seed muri make ikora ibintu byinshi ushobora kuyinywa gusa ushaka kwiyongerera wenda ibintu by'amavuta mu mubiri ariko iyo ushaka kunanuka kubyongera kubigabanya kubyongera iyo yiriye mu buryo busanzwe uyishyize ku biryo uyiriye ku mafruit tuvuga wakoze imbuto mu gitondo ukayishyiraho hejuru ukarya ni nk'uko nyine urya ibiryo bisanzwe ntago ari uburyo bwiza bwo kunanuka ukoresheje chia seed ariko iyo ushaka kunanuka uyishyira mu mazi ukayinywa mu mazi mu gitondo na nimugoro imaramo igihe kingana iki mu mazi ushyiramo ingano iki mu gice cya litiro cyangwa muri litiro mu gikombe cy'amazi igikombe gisanzwe ushyiramo ikiyiko kimwe kinini ukayirazamo ikarariyenga cyangwa se yoroha ku buryo mu gitondo ijya ibimeze nka jere ukuntu noneho ukayivanga n'ikiyiko muri cya gikombe amazi asanzwe adashyushye amazi yo kunywa asanzwe ukayinywa mu gitondo yose ni na cyakiko cyose uko cyakabaye ukanywana n'amazi ukangira ugakora indi nimugoroba ukongera ukayinywa ukabinywa rwose nk'ibyumweru bitatu utangira kubona ibiro bigenda bivaho hari abantu rero batandukanye Jeannette na none bagira imyumvire itandukanye umuntu akakubwira ati izo detox narazikoze regime narazikoze zitandukanye rimwe na rimwe ugasanga abantu ntibanegereye abantu hamwe mu bifitemo ubunararibonye niko nabyita akakubwira ngo nihandi cyo nakora cyose sinananuka kubyibuha ni iby'umuryango kungana gutya ni ibintu byo mu muryango niyo namara umwaka nta kintu mfata byanze bikunze ibiro byakwiyongera ibyo bintu nibyo hari giye bibukuri cyangwa se ni imyumvire y'abantu baba bafite ibyo bakoze bibabyibuye akenshi hari ukuntu mu buzima twe umuntu akunda kugisobanura ibintu akora byaba bibi cyangwa byiza ariko ntabwo kuvuga ko mu muryango harimo kuba abantu bose bazabyibuha ntago ariko biba bimeze yego of course ushaka kuba ufitemo ako kantu mu mubiri gatuma ubyibuha byoroshye twese tubyibuha bitandukanye ariko ntago bivuze ko udashobora kunanuka naguha urugero ni ukuvuga tuvuga ufite ufashe igikombe cy'amazi ukacyuzuza ku buryo amazi yenda kumeneka utagikozeho ntago amazi yameneka ariko ugikozeho gato gusa amazi ahita ameneka ni ukuvuga ngo natwe iyo duhaye umubiri ibyo wifuza ako kajeni kaba karimo ariko tukagasunika ngo kajye hahandi kari njye mu muryango wanjye turabyibuha cyane ariko niba ntakoze attention ngo njye nimenya nirinde nzabyibuha of course ariko niba mvuga ngo ibi nibi simbikora ntago nzabyibuha ni nka kwakundi rero amazi ahari arahara aruzuye ategereje kumeneka ategereje akantu gato gusa kayasunika ni nkatwe rero mu mubiri niba hari akantu mu muryango kuvuga ngo barwara diabete bose ntago ariko nanjye nzayirwara kandi nirinda ugomba kwirinda ariko nushyiramo bya bintu bituma urwara diabete uzayirwara nibwo rero uburyo twigenda twigisha abantu kuvuga ngo nakwitwara nte ndamutse mfite ako kantu gashobora kuntera uburwayi kuko mu muryango hari kandi sinshaka kurwara nibwo buryo rero tugenda tugiramo abantu inama ni izihe ingamba wafata ku buryo utazaba nk'uko abandi bameze kandi icyo kintu kiri mu muryango wanyu birashoboka hanyuma ku bijyanye n'imyaka rero hari umuntu ukubwira ngo uyu munsi mfite imyaka 50 kugira ngo umuntu azananuke cyangwa azatakaze ibiro biragoye abana batoya nibo bagomba gukora ibintu nk'ibyo niki wababwira Jeannette hari byinshi bitera kubyibuka ku bantu bakuze kimwe muri byo anavuga bibiri hari ikintu cyaza hormone cyangwa se imisemburo mu mubiri iyo abantu batangiye kurenga imyaka 40-45 za hormone zigenda zihinduka mu mubiri ugasanga ntago bikiri ntago nta balance igihari kuri za progesterone na za estrogen noneho
ugasanga umuntu atangiye kubyibuha kubera za hormone zabaye nyinshi mu mubiri. Icyo wakora cyose utagikoze kuri cya kibazo cya za hormone ntacyuzabukoze, ntagushaka kunanuka. Ugomba noneho gushaka ibiryo urya bigatuma za hormone ziringanira mu mubiri. Noneho kunanuka bizashoba kuzakora exercice urye neza ubashe kunanuka. Ariko mu gihe utarakora ibyo ntibyakunda. Ikindi cya kabiri gituma abantu bakuze batananuka cyane, hari ikintu cyitwa umwijima uzaha amavuta. Mu gihe kinini ukagenda wiyakimira, umwijima ubundi n'ufasha muri metabolisme y'ibiryo. Iyo rero watangiye kuzaha amavuta cyane biragora kugira ngo uzabashe noneho gufa umubiri wifashe kugenda unanuka, ahubwo urushaho kubyibuha. Iyo rero wogeje umwijima, hari programme dufite yitwa Liver Flush cyangwa Liver Detox. Nyuma yaho noneho ushobora gufata gahunda yo kunanuka bigakunda. Ariko mu gihe utarakora icyo kintu ufite cyitwa ubundi iyo ndwara abantu benshi bakunda kugira yitwa liver fat, sinibuka neza ukuntu yitwa, niza kwibuka ndayivuga. Ariko ni amavuta aba yaruzuye ku mwijima ku buryo utakibasha kuyungurura. Icyo gihe ufite icyo kibazo abibwirwa n'iki ataragana muganga? Akenshi biboneka iyo wakoze ibizami yitwa fatty liver, ni ukuvuga ngo umwijima uburiho amavuta menshi. Igihe rero ubashije gukuraho ya mavuta ku mwijima, biroroha cyane kugira ngo ubashe no gukora akazi kawo no kunanuka bize koroha. Rero ntago wavuga ko kubera kuri ufite imyaka myinshi utashobora kunanuka, birashoboka. Ugomba gusa kumenya ngo ni ikihe kibazo kintera kubyibuha, noneho tukadiringa n'icyo kibazo mbere yuko tuvuga ngo tuguhaye gahunda yo kunanuka. Ariko birashoboka. Iyo witegereje rero nk'umuntu ukurikirana ibijyanye n'indwara zitandukanye cyane ziterwa n'umubyibuho, ziterwa no kutita ku mubiri, ubwo ndavuga ya suku twavugaga, detox n'ibindi bitandukanye. Ariko nanone iyo urebye usanga muri iki gihe izo ndwara zitandura, ariko kandi zizahaza umuntu, zirimo amadiyabete, zirimo ibindi bitandukanye, imibyibuho ikabije, zigenda ziyongera tugendeye ku bushakashatsi bugenda bukorwa ku isi. Iyo mwitegereje nk'abantu babiba munsi ku munsi, biterwa n'iki? Ibibazo by'izo ndwara kenshi uko umubiri ugenda wuzuramo amavuta n'imyanda, ubundi detox cyangwa toxins, imyanda n'iki, ni ibintu duhura nabyo by'amoko yose. Ntabwo ari ibiryo gusa, mu biryo haba harimo imyanda, ibiryo turya bibamo imyanda, ariho hahandi umwijima ugenda na ufata iyo myanda, kuri iyi myanda ikinjira mu mwijima. Haba ibyo duhumeka, haba ibyo binyura mu ruhu, hari byinshi, imyanda myinshi igera mu mubiri iturutse ahantu henshi. Iyo rero byamaze kuzura mu mubiri, niho indwara zigenda zuririraho, zikagenda zurira kuri ya myanda, uko utabasha kuyikuramo igenda yiyongera, niko noneho umubiri ugenda wakira indwara byoroshye. Rero kuba umuntu abyibushye no kuba arwaragurika birasobanutse, kuko iyo ubyibushye akenshi haba harimo imyanda myinshi mu mubiri, umubiri ugacika intege ntubashe kurwanya indwara. Indwara rero yaza ikabasha kwinjira byoroshye inyuze mu mubiri wacitse intege. Ni ryari umuntu ashobora gukora detox? Ni ku myaka ingahe? Ni kangahe mu kwezi cyangwa se kangahe mu mwaka, Jeannette? Ni ikibazo kimwe gikubiyemo bitatu. Yego. Kukoza umubiri ubundi nta myaka bigira, uribuka ko n'umwana muto yabikora? Yego, n'umwana muto yabikora. Kera tuzi ko abamama bajyaga bina abana. Biriya ni uburyo bwo koza umubiri abana rwose bakiri batoye. Ya, ubwo ni uburyo bumwe. Yego, umwana muto ntashobora gukora nk'umuntu mukuru, birumvikana. Kandi imyanda ntako ibingana. Umuntu mukuru aba agomba gukora ibintu byinshi binyuze mu mazi, mu mirire, siporo, ibintu byose byinshi bituma umubiri ubira ibyuya cyangwa se urekura imyanda. Ubwo rero nta rugero, wenda impinja ntago wazishyiramo kubera ko abana bari bato cyane bari sensible, ntago wapfa kubashyira mu bintu nk'ibyo. Ariko abantu bakuru, abana bari muri primaire, inkumi cyangwa se aba teenagers, koga umubiri ntago wabihara imiti. Buri muntu wese aba bikeneye.
Ati buri muntu wese ababikeneye tugana ku musozo w'ikiganiro twagiranye kuri urubuga iyungure, cyane ko tuzakwifashisha mu kuganira ku bintu bitandukanye, ibimera bitandukanye dutunze hano mu Rwanda ariko tutazi umumaro wabyo, kandi bishobora kudufasha. Hari ibiganiro njya nkora, ubushakashatsi njya nkora, abahanga batugaragariza ko ibi bintu by'umwimerere bifasha umuntu gukira neza kandi nta ngaruka bimuteye nk'uko imiti cyangwa se antibiotike bigenda. Uyu munsi hari umuntu udukurikiye kuri uru rubuga ushobora kuba nta na rimwe badusaba kumenya uko ubuzima bwacu buhagaze, byibuze rimwe mu mwaka. Iyo bavuze ngo ubuzima uko buhagaze ni ugutanga amaraso kwa muganga cyangwa se muri Goshen Natural, kuko ibyo byuma byose byabugenewe barabifite kugira ngo barebe uko ubuzima bwawe buhagaze, cyangwa se amenyo, ibintu bitandukanye bijyanye n'uko duhagaze ko tugomba kujya tubikurikirana umunsi ku munsi. Yewe ugasanga nizo detox tuvuga uyu munsi ntibazikora. Niki wababwira ugendeye ku ndwara zitwibasiye kuri isi? Ukurikije indwara zitwibasiye, ubundi ibyiza ni kwirindira amagara cyangwa se kwimenya mbere y'uko wirukira kwa muganga. Burya hari utuntu twinshi twakagombye kugira mu rugo, nka tuvuge nka ikintu cyoroshye cyane nk'amakara. Amakara ni ikintu gishaka kugufasha, nkaho wakagiye kwa muganga ukariha amafaranga menshi ugakoresha akantu k'amakara gusa, ejo ugasanga ibintu byahindutse. Ikindi kintu nacyo gifasha cyane umuntu yakagombye kugira mu rugo, ikintu cyitwa indimu. Indimu yoza umwijima. Iyo ubyutse mu gitondo ukanywa igikombe cy'amazi washyizemo indimu, ni uburyo bwiza cyane bwa detox. Ngira ngo ariko indimu ntago inywebwa n'abantu bose, nk'abantu bafite ikibazo cy'igifu ni bande batemerewe kurya indi kunywa amazi cyangwa se kurya indimu jane? Abantu bafite ikibazo cy'indi cyo mu gifu ishobora kubarya, ariko icyo gihe ushobora no gukoresha orange, ushobora no gukoresha nka concombre ugashyira mu mazi mu gitondo ukaba ari yunywa kugira ngo ubashe koza umwijima. Ikintu cyose cya natural, hari n'abashyiramo mante, ikintu cyose kiri cy'icyatsi gishobora kuguha izindi ntungamubiri utari ufite, ukakigira akamenyero ukajya ugishyira mu mazi ukayirirwana, ukayanywa mu rugo, ukayanywa mu gitondo ubyutse, utanabishoboye rwose ukanywa amazi mu gitondo ukanywa nk'ibikombe bibiri mbere ukibyuka ukaflashing umwijima. Ibyo ni uburyo bwiza cyane bwo koza umwijima mu buryo bwa buri munsi buhoraho, butaremereye kandi bwakubashisha kwirinda nk'ikirwara gikomeye cyari kigutegereje, ariko ukakivanaho mu buryo bworoshye cyane bw'amazi. Ikindi kintu abantu bakoresha cyoroshye ni ikintu cyitwa tungurusumu. Tungurusumu burya ni antibiotike ikomeye abantu batazi. Uzi kuyikoresha cyane cyane navuga nk'abamama bagira za infection, ikora umuti ku buryo udashaka kwiyumvisha. Waragiye kwa muganga inshuro nyinshi cyane ugahora kuri zaje, ugahora ku binini byaranze, ariko ugakoresha akantu kitwa tungurusumu rimwe gusa bikagenda bigiye. Iyi tungurusumu ikoreshwa gute? Ishobora kuribwa, kunywa kugira ngo ikize izo infection urimo uratubwira? Okay, hari uburyo ntari buvuge hano ariko nabwo twabuvuga mu buryo bufasha abantu. Okay, nibyo. Okay, ushaka kuyinywa ukayikata ukayishyira mu mazi ukayinywa, ubwo ni uburyo bumwe. Hari n'ubundi buryo washyira ahantu hari infection ukayishyira ukayikata ku buryo ukanyuzamo nk'ifurusheti hazamo imyobo, noneho ukashyiraho akadodo, ugafata urushinge ugashyiraho akadodo ku buryo idashobora kuzimira, ukaba none wayinjiza ahantu hari infection ukayirarana mu gitondo ukaza kuyikuramo, ugasanga infection iragiye. Ugabumva abantu haba hagomba gushyirwa iyo tungurusumu mwamaze kubyumva, ntabwo ari ngombwa ngo Jeannette yabitubwire. Reka ngushimire cyane Jeannette Ruayamukeshimana kuba watwakiriye hano muri Goshen Natural. Ndibaza ko mu kiganiro cyacu gitano niho nzifashisha umutangabuhamya wafashije kugira ngo atubwire detox wamugiriyeho inama, uburyo yayikoresheje n'icyo yamufashije. Wakoze cyane kutwakira muri Goshen Natural. Murakoze kumwe. Aga Jeannette nshimira gusa, reka mbashimire mwese aho dukunze kubana ku rubuga iyungure, ubwo muraza kutubwira icyo mwakuyemo, icyo Jeannette yawunguyeho, kandi namwe dukeneye ibitekerezo byanyu aho hasi muri comment kugira ngo mutubwire ibyo mwifuza ko tuzajya tubafasha kumenya duciye mu bahanga
mu bijyanye n'ibintu runaka barimo ba Jeannette ndetse n'abandi batandukanye. Twababwira tuti rero mukomeze kujya mubana natwe mudukurikira mukora subscribe hanyuma tubungabunge ubuzima bwacu. Tunareba uburyo dushobora kubaho muri iyi sosiyete yacu tuba tutazi igihe tuzasoreza misiyo tuba dufite hano ku isi. Mukomeze mugire ibihe byiza.